Chamarangi, black and white. I was Sandu Ambara, Nirangoreka, Nuheurujiro, Najiru, Haguruke. Raram Karanu, Arbitarimo. Arichu Hindura. Numbagitori, which was who called 5 years ago. Wenda, hope which he hears, Senu Kajemo, or Buru, you go to Kajemo, Buru, and Arukuru is out in the neighborhood Yazam, and I could catch it 5 years ago. Ariku Jiganjim. Ibyiganjemo rege kureba kantu gatoya karimo urebe muri rusange ibyiganjemo n'umukara n'umweru kandi ariyo marangi dusanga twambara ariko ubu turi muri bibiri turi muri 2020 nonese ubwo uko watekerezaga muri 94 uzahora utekereza gutyo kuzageza uva ku isi ibintu buri gihe kigira ibishya byacyo We have to live 20, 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 20
duhinduka kugeza ubwo tuzabona ko tubaye tugeze ku byo twifuza neza ibikubiyemo ni ibintu bitari byinshi cyane reka mbyite gutyo ibya mbere nibyo mumaze kubona nuko ikinini kirimo nuko ekipi ya PRFC izajya yambara imyenda iriho logo ya Azam by'ukuri nicyo kinini kirimo ibindi n'ibisanzwe nuko aho APR ifite uburenganzira kuri match yakiriye dufite uburenganzira butari bunini ariko dufite aho dushobora kwamamariza ibikorwa byacu ndetse no kugurisha ibikorwa byacu nibyo muri make ibintu binini birimo amasezerano nkuko n'abayobozi babivuze akozwe hagati ya Bakresa Grain Milling Rwanda abantu bazi ku izina rya Azam hagati yayo na APR FC yo mu Rwanda Bakresa Grain Milling Rwanda rero ni company iri registered na RDB mu Rwanda yamaze imyaka myinshi kuva muri 2009 iri hano n'ibikorwa byayo bibera hano niyo mpamvu byanabaye byiza ko mwaje hano kuko murabona ibikorwa dukora nuko bingana abenshi bashobora kuba ari ubwa mbere haveho na confusion wenda yo kwitirira Bakresa Group ni nini cyane ifite ibintu byinshi kandi mu bigo bitandukanye ariko aya masezerano by'umwihariko ni Bakresa Grain Milling Rwanda na APR FC kuba dufite televiziyo dusanzwe tuyifite nibyo koko muri aya masezerano ntabwo harimo ibya televiziyo mu buryo bwo kugira ngo twerekane n'ibindi ariko noneho kuba dukorana Bakresa Grain Milling Rwanda nka part ya group ya Bakresa bivuga ko dufitemo n'amahirwe menshi yo kuzaganira no ku bindi dushobora gukoranamo ariko by'umwihariko aya ngaya arebana na Bakresa Grain Milling Rwanda abantu bazi nka Azam hamwe na APR FC